Ati mbere na nzigisha bahutundi bo nzajijura ubu ni perezida w'igihugu muri mirongo inani na kabiri ntabwo ari kera n'ejo bundi uwo mwaka nyine ni nabwo impunzi zirukanka i bugande habyarimana ku itariki bazirukanya umukwezi kwa cumi mirongo inani na kabiri geze mu rwanda nabo bo barazirukana nabi babwiye ariko habyarimana yagerageje gushyiraho ikintu cy'amayeri avuga ngo muri izo mpunzi harimo abanyarwanda abanyarwanda tuzabakira abandi ni abagande bagomba gusubira ubugande nyamara bose bose bari abanyarwanda baba bahunze ari bakuru n'abavukiye mu buhunzi yagiye rero mu bubirigi agiye gusobanura kiriya kibazo yakira abanyeshuri b'abanyarwanda bigaga mu mahanga mu bubirigi dore ibyo yababwiye ngo hari ikibazo cy'abantu bavuye mu bugande kuva ku itariki ebyiri ukwakira baje bahunga ubugande nta nubwo bavuga ko baje babirukanye bavuga ngo baje bahunge ubugande no baje babamenyesha babica twagiye kubona tubona abantu baza bigenda byiyongera kugera igihe hazaga abantu ibihumbi bitanu ku munsi ubu mu rwanda hakaba hari abageze ku bihumbi mirongo ine na bitatu ikibazo ntikirabonerwa umuti wuzuye kuko mu mishyikirano tugirana na leta y'uruganda iratubwira iti abo bose twe turabona ari impunzi zahunze politiki yo mu rwanda kuva muri mirongo itanu n'icyenda none ubu bakaba barumvise ko ngo ubu mu rwanda hari amahoro bagashaka kugaruka habyarimana yo harita ko abantu bariho bagaruka ku bushake nyamara bagarutse bishwa kandi birukanywe na leta y'uwo bote y'ubugande ariho arabeshya abazungu n'abanyarwanda akomeza ati twebwe turebye ariko dusanga atari impunzi gusa n'impunzi zirimo ariko bose si impunzi nababwiye ko hari abantu ibihumbi mirongo ine na bitatu twakoze ibarura muri izo mpunzi dusanga abanyarwanda ari ibihumbi bitandatu gusa noneho kandi n'abariya ibihumbi mirongo ine na bitatu arabeshya bari abantu barenga ibihumbi magana abiri na mirongo itanu imibare rigabanya nkana na ariko n'umwe w'abo bantu ibihumbi mirongo ine na bitatu yemera aravuga ngo impunzi ni ibihumbi byiza kandi abo bose bari impunzi n'abavukiye mu buhunsi ubu ni perezida wa repubulika uvuga atyo mu bigendanye ko kuri iki gihe na fdr yagiye ikoze jenoside u rwanda rubingingira gutaha kugira ngo baze dufatanye kubaka igihugu ariko muri iriya myaka u rwanda rwirukanaga igice kimwe cy'abanyarwanda rukanabaheza mu buhunzi n'abahavukiye rukabaheza muri icyo muhuzi kugira ni mwana arakomeje disko irimo byose ngo twe turiyemeza ko abanyarwanda bari muri izo mpunzi abanyarwanda ni ukuvuga uwagiye agiye gukora agiye guhaha akaba afite idantite indangamuntu y'ubunyarwanda akaba afite ikarita ari iya mbere ya indepandanse ari iya nyuma ya indepandanse uwo ni umunyarwanda abo bantu twabonye ari ibihumbi bitandatu twe tuzabashakira aho baba abashaka kuba mu rwanda naho abandi turabwira guverinoma ya Uganda ngo mugomba kubasubiza mu byabo kuko hari abagande niba mutabishoboye rero nimubwire abandi babishoboye bareba ahandi babashyira kuko twe tutabona aho tubashyira ngihe iki kibazo uko giteye ngiho kandi imigambi leta ifite ngihe iki gitekerezo cya guverinoma y'u rwanda ngihe iki gitekerezo cyange ufite amaso ashaka kureba yarabibonye ufite amatwi yarabyumvise u rwanda rufite amateka yaranzwe n'ibice bitatu icya mbere ni igice abanyarwanda babayemo abazungu bataragera mu rwanda ukuvuga abanyarwanda mbere y'ubukoroni icyakabiri ni igice kirebana n'ubukoroni n'ibibi bwazanye mu banyarwanda harimo kubatandukanya kugeza kuri jenoside yakora abatutsi hanyuma igice cya gatatu ni igice cyo kwiyubaka ariko icyo muzakiganirwaho buhagije n'abandi rero ku icyo mbere iyo turebye amateka y'u rwanda mu buryo yabayeho hari imyaka y'ingenzi umwaka w'igihumbi magana cyenda igihumbi magana cyenda mbera aho umubare w'umufata umwaka w'igihumbi magana cyenda niho abanyamahanga bageze mu rwanda biyemeza kuhaba baza ari abamisioneri abapadiri abapadiri bageze mu rwanda ni abapadiri bera abashinzwe na karidinari ravijori aba misioneri rero bari bafite ihame bagenderaho iryo hame bagenderaho naryo ryatumye bakora impinduka mu gihugu cyacu impinduka mu rwanda ihame bagenderagaho ryari riri ibintu bibiri bikurikira kuvuga ngo igihugu cyose muzajyamo muzabanze mukorane muzabanze mu igururimi mwiga imico imigenzo imiterere imiyoborere yacyo muzabanze mukige nibyo biri muri sitarategi uwabashinze karinda n'abajeje bahaye mwiga imiterere yacyo mwiga ururimi byose mu mubimenye icyaka biri nimumara kubimenya mukorane nabo muzasanga bari mu buyobozi abo muzasanga bumvwa n'abaturage kugira ngo babafashe guhindura abenegihugu bityo bibafashe kubigisha ibyo tugiye kubigisha menya icyo ndiho mbabwira ndakiremereye ariko muri bo bisobanukirwe ni ko baje bafite gahunda yo kwiga u rwanda kurumenya hanyuma bakazahindura abanyarwanda uko bo babishaka ni nacyo bakoze rero hanyuma abo ba misiyoneri babwira bafatanyije n'abakoroni abakoroni ba mbere b'abadage ariko cyane cyane ababirigiye dusanga rero umwaka w'igihumbi magana cyenda cumi na gatandatu igihumbi magana cyenda cumi na gatandatu niho imikoranire yabaye myinshi hagati y'abakuru n'ibabiri n'aba misioneri babungabunga babwira ba karidinera vijori abanyamahanga rero abo ba muri kwa kwiga uko u rwanda rumeze barabyanditse bemeje bo ubwabo abanyamahanga bemeje ubwabo ko u rwanda basanze ari igihugu gifite gifite ubumwe ndabaha ingero z'ibitabo bibiri igitabo cy'umupadiri witwa albert pajese albert pajese yari umupadiri wabaye cyane cyane ku nyundo yanditse igitabo umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na gatatu babyanditse mu gifaransa n’igitabo nababwiraga dore uko Padiri paje abivuga byanditse mu gifaransa wenda benshi ni mu ariko dore mu kinyarwanda ati mbere y'umwaduko w'abazungu abanyarwanda bemeraga badashidikanya ko igihugu cyabo cyari ihuriro ry'isi ko aricyo cyari gikomeye ku isi kandi ko aricyo cyari cyarateye imbere ku isi yose kuri iyi myemerere tugomba kongeraho ubumwe bwabo murahumva ubumwe bakavuga n'icyo bushingiyeho bushingiye ku rurimi rumwe ruvugwa hose mu gihugu rukaba rworoshya imibanire y'abanyarwanda hari kandi ubumwe bushingiye ku muco rusange no ku mibereho y'ubuzima bwite bwa buri munyarwanda mu mibanire yabo no mu mikorere yabo yo ku mugaragaro hagati y'abatuye igihugu bose baba abakire cyangwa abacishije bugufi bigasozwa n'ubumwe burangwa no kwemera imana imwe bahuriyeho bumva abanyamahanga ubwabo baraje biga u rwanda basanze icyantu cya mbere gikomeye bahasanze ni ubumwe bw'abanyarwanda bugaragarira mu bintu byinshi birimo ururimi kwemera imana imwe ubuyobozi bumwe bahuriyeho bananabyandika bari dore muri kiriya gitabo cya pajesi undi mupadiri witwa ruwidorajeri ruwidorajeri nawe mu gitabo cye yanditse umwaka wa mirongo itatu na gatatu babyandikiye hafi rimwe biriya bitabo dore uko avuga ati abatuye iki gihugu biyumvamo ko bagize umuryango umwe w'abanyarwanda ari nawe wahaye izina igihugu cyabo iyi myemerere inagaragarira mu mibereho yabo ya buri munsi yo kuba bafitanye igihango n'aho batuye bitari mu ngo zabo gusa muri komine cyangwa porovense yabo ahubwo ku gihugu cyose aho kiva kikagera bakaba banumvira umwami wabo bahuriyeho gukunda igihugu kwabo kugaragarira mu buryo batsimbaraye ku buyobozi bw'igihugu cyabo aha ngira ngo ibi ngibi hari inyandiko nyinshi z'ingeri zimwe na zibereka ipfundo ry'ubumwe bw'abanyarwanda uko abazungu babisanze biriya rero bamaze kubona ko ari kuriya bimeze cyane cyane hano harakomeye havuga ngo gukunda igihugu kwabo kugaragarira mu buryo batsimbaraye ku buyobozi bw'igihugu cyabo abanyarwanda biyumvaga mu mwami wabo umwami w'u rwanda yabaga ari umwami wa bose nawe yiyumvaga nk'umwami wa bose ntabwo yumvaga ko ari umwami w'abatutsi w'abahutu cyangwa w'abatwa yabaga ari umwami wa bose kandi akaba agomba kurenganura bose no gutanga ubutabera kimwe n'urukundo kimwe kuri bose abazungu rero babonye ko ari kuriya bimeze kandi bakeneye igihugu bagomba guhindura imyumvire imitekerereze ngo bagitegeke batangiye ya sitarategi ya kabiri nababwiye yaravijori yo gutangira gutanya abanyarwanda babihera hehe babihera mu mashuri babihereye mu mashuri noneho bafata bashinga amashuri amashuri batoranya abana bo mu miryango imwe y'abatutsi ikomeye baba aribo bagirana mu mashuri yisumbuye amashuri mato bashyiragamo bose urebye ariko byagera amashuri yisumbuye bagatoranya abo mu miryango ikomeye y'abatutsi babategurira kugira ngo bazige kuba abungiriza babo kuba abafasha b'abazungu noneho bashinga ishuri rya mbere bise ishuri ry'indatwa gurupe sikorere y'i butare gurupe sikorere y'i butare hari ihuye yashinzwe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda makumyabiri n'icyenda itangira gukora ko habayeho kuryubaka n'iki yatangiwe gukora mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na kabiri muri iryo shuri rero hajyagamo cyane cyane abana bavuye mu miryango y'abatutsi ikomeye ikize bo mu rwanda no mu burundi mirongo itanu ku ijana na mirongo itanu b'abarundi na mirongo itanu ku ijana b'abanyarwanda abo bana bagategurirwa kugira ngo bigishwe imico ya kizungu kandi nabo bazafashe abakoloni guhindura abandi banyarwanda mu mashuri yose bigaga ubwo nahereye ku icyo ngicyo cy'amashuri no mu ijambo rya ngeri banza nabivuzeho uburyo amashuri yakoreshejwe mu kubiba ironda bwoko aba bana rero nimba uno mwanya ndabona n'imibare barangijemo mu gihe cy'imyaka mirongo itatu iyo bageraga mu ishuri rya gurupe sikorere bigaga imyaka irindwi n'iyo myaka irindwi babaga bamaze kubahindura ku buryo bukomeye kuko icya mbere babahinduriraga ni mu myitwarire yabo mu mirire umwana w'umunyarwanda yari yamenyereye kurya ibishyimbo akarya igitoki akarya amateke akarya imyumbati akarya amashaza akarya umutsima akanywa amata n'igikoma bageraga mu ishuri ry'indatwa niryo zina indatwa nubwo barenze abandi abana bakabigisha kunywa icyayi mu gitondo kurya umureti kurya ifiriti inyama bagakora itwitwa burete ni ukuvuga nizazinyama zivanze zikaranze bakabigisha kurya utwo bita kerepe tumwe bakora mu mafarini nini n'isukari noneho uwo mwana uhereye ku ndyo indyo y'iwabo amateke ibijumba akabyibagirwa bajyaga mu kiruhuko kiruhukiro imwe mu mwaka mu kwezi kwa gatandatu yazagera iwabo amaze umwaka wose arya ibyo biryo bya kizungu bikamunanira bikamunanira bikaba ikibazo noneho abazungu kugira ngo bakomeze bigarurira abo bana kubera ko hirya no hino mu giturage habaga abazungu bahakoraga kuri za paruwasi n'ibiro bya leta babyo bitaga kuri sheferi na su sheferi zikorwaho n'ababirigi ba bana bakabafata bakabaha icyo bita ubu ngubu enterinashipu sitaje bakabajyana gukorana n'abazungu bagakomeza abakiriya bya biryo kandi bataha mu ngo zabo umuco ariho batesha burundu barangizaga ayo mashuri rero baramaze gutakaza imiterere na gakondo y'iwabo duhereye ku ibyo by'imirire duhereye ku byo baryamaho bahageraga mu ishuri bakaryama kuri matora bakamenyera kuryama ku bintu byoroshye batari iwabo baryama ku isaso isaso menya amutazizi namwe muryama kuri materungo ubu isaso byari ibyatsi bashyiragaho umusambi abana bakaryama bakaniyorosa ikirago ikirago na cyo gikoze mu byatsi abana bikabananira haba kwiyorosa kuryama no kurya babatanyije n’agakondo yabo burundu burundu noneho rero bigaga ibintu bikubiye mu mashami atanu gatandatu ryaje nyuma nayo nyababwire ahandi hatinda ariko nyuma nibwihute aha niho ruzingiye bigaga hari ishami bitaga seksiyo adiminisitirative ni ukuvuga ni ishami ry'ubutegetsi icyo bivuga ishami ry'ubutegetsi muri iryo shami ry'ubutegetsi abarirangizagamo nibo babaga abashefu n'abasushefu nk'uko uvuga ni nko kuba ba meya biyiki gihe nko kuba ba meya abubigaga mu iryo shami ry'ubutegetsi bakiga imyaka irindwi baba mu bihumbi by'abuzima bababwiye ishami rya kabiri ryari ishami ry'ubuhinzi irya gatatu ryari ishami ry'ubuvuzi bw'amatungo secyio veterinere irya kane ryari ishami ry'ubwarimu secyio normal tegura bigisha barimo irya gatanu ishami ry'ubuvuzi section medicali hari irya gatandatu bashinze nyuma bise section scientifique ryo ligamije gutegura abantu bazajya bakora muri za laboratoire mu bushakashatsi abigaga mwayo mashami yose mbabwiye babitaga assistant ni ukuvuga umwungiriza assistant administratif uzakora mu butegetsi asisita medikare umuganga asisita agoronome asisita veterineri asisita icyo bivuga ni uwungiriza umukoroni umufasha w'umukoroni ntabwo bigeze bafungura amashami azajyana abantu muri kaminuza ngo abanyarwanda b'abaziga kaminuza bamenye ubwenge buri hejuru ntabwo bigeze bafungura amashami ngo tuvuge bashyireho fakirite yigisha ubuvuzi izasohora abadogiteri bigishije gusa abo bitwa asisita uwo asisita akungiriza umuganga w'umubirigi uwo ni umuganga nyine asisita medikari ni benshi uwitwa sisita deminisitaratifu ari we bagize shefu cyangwa se ushefu akungiriza adiminisitateri adiminisitateri iteka yabaga ari umubiri njyi adiminisitateri ni nka guverineri w'ubungubu icyo yabaga ari umubiri iteka ryose bivuga ko abamwungirije ni abanyarwanda bateguriwe kuzungiriza abazungu mu gihugu cyabo abanyarwanda mu gihugu cyabo bumva ko bariho baracishwa hasi kandi batangiye kubacamo ibice babereka ko bamwe mu bana bavuka mu miryango ikomeye ari bo bahanga ari bo bazi ubwenge ari bo bitangaza kurusha abandi ibyo rero byagize ingaruka zikomeye cyane mu gusenya sosiyete nyarwanda bahereye rubyiruko bahereye mu rubyiruko no mu mashuri byatumye rero abanyarwanda nabo iyo babaga baba kuba barangije iyo myaka irindwi iyo bajyaga mu kazi abenshi babaga baratandukanye iby'umuco gakondo si gutanduka kubyibagirwa kutabimenyera kuko badatandukanyije nabyo baba bamaze no kurangiza amashuri bakabaho izina ryo babitaga ngo niba evoliwe evoliwe ni ukuvuga ni injijuki evoliwe ni injijuki bakitwa batyo kandi abazungu bakanubakira amazu y'aho baba hafi y'abazungu kandi bakubaka utuzu dutoya muri mwe bwa hari abantu bakomoka mu karere ka kahuye cyangwa nyanza muza ahantu hitwa irubona haraba irubona aho rabe ikorera niba mutanahazi muzahitegereza hari zajya kwiga i huye iyo utangiye uvuye i kigali ubona agasozi k'irubona imbere yawe muzarebe muzabona amazu matoya ashakaje amategura yabakije amatafari ariko dutope bahita mu kirundi aho hantu utwo tuzu haruguru hafi y'umuhanda muri zari muri rabu rubona ho hari amazu manini meza meza rwose ayo mazu meza yabagamo abazungu twa tundi dutoya utwo nababwiraga muzabona twinshi tukabamo abanyarwanda babaga barize bungirije abazungu bumve no mu myubakire no kubatuza ntabwo umunyarwanda n'umuzungu bareshyaga bakaba batandukanye barya byageze igihe rero bamwe mu banyarwanda bize muri ayo mashuri bagaragaza yuko nako duhereye ku mwami musinga abazungu nibanze ku gice cy'amashuri kuko aricyo kiza kibareba cyane byageze n'aho bafata uriya muyobozi w'ikirenga nababwiye abanyarwanda bibonagamo umwami abazungu noneho batangira kugenda bamwambura ububasha yari afite buke buke umwami niba wari ufite ububasha bwo guca imanza barabimwambura yewe yari afite n'ububasha bwo kugaba kugabira abakene kugira ngo bave mu bukene barabimwambura abasha baragenda bamwambura buke buke musinga baza no kumusaba kubatizwa kubera ko amabwiriza karidinari vijari yarabahaye kubera ko ni mu zaba niba kubatiza abayobozi abayoborwa nabo bazakurikira noneho bigeze mu myaka y'igihumbi magana cyenda makumyabiri na gatanu na gatandatu batangira gusaba musinga ko yakwemera kubatizwa musinga arabyanga arabyanga abyanze baza kubona batazashobora guhindura abanyarwanda igihe cyose umwami atarabatizwa bafata icyemezo cyo kumuca kumuvana mu gihugu babanza kumujyana mu karere ka rusizi hari kamembe nyuma baramwimura bamujyana i kongo muri kongo hantu hitwa Moba umwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itatu na kabiri ibyo rero byakanguye bamwe muri ba bandi bari barize cyane cyane muri gurupe sikorere baravuga batari aba bazungu batangiye gufata umwami w'u rwanda bakamuca bakamujugunya bakaba natwe baradutandukanije n'umuco gakondo barimo baratuganisha habi ibintu bikwiye guhinduka noneho bishyira hamwe bishyira hamwe ubwo bamaze guca mu byo byancitse gato bamushimbuje rudahigwa rudahigwa yari umuhungu we rudahigwa we ubwo yaje kwemera arabatizwa kuko rudahigwa yasanze yafashe na we sitarategi aravuga ati uko bamaze kugira data ngomba nanjye kwiga sitarategi yo gukorana n'aba bantu ariko nkanareba uburyo buhoro buhoro n'igihugu ntakigeza kukongera kwiyubaka no kongera kwigira ndahego remera n'abatizwa n'igihugu agitura kirisita umwami ariko agakomeza gukora kugerageza gukora impinduka yumvise abanyarwanda ko bagomba kugaruka ku bumwe bwabo atangira kugenda aca akarengane ntabonye umwanya wo kubasobanurira abazungu bari barashyizeho ariko nahita nawe buriya abazungu bari barashyizeho ibihano abakoloni ibyo bihano rero byaje ari ibihano bikomeye kuko nibyo bisa ikiboko cyangwa shiku ibyo bihano byari ibihano bagenaga nk'umuntu kubaka imirimo rusange tuvuge gukora imihanda bagenaga buri muturage za metero agomba gukora buri munsi gucukura ukuri miriyo ngoti miriyo ni uko babigenzaga kubaka amazu amazu ya leta na za kiliziya nabwo bageneraga buri muturage imirimo agomba kuba yakoze udashoboye kuyikora bagennye umubare w'inkoni agomba gukubitwa ku nshuro ya mbere zari inkoni makumyabiri n'eshanu ibyo biri mu iteka ry'abakora n'iry'umwaka w'igihumbi magana cyenda cumi na karindwi hariya muri iki kiganiro ibyo byose birimo n'ibibumbabwira inkoni makumyabiri n'eshanu izo nkoni umuzungu siwe wazikubitaga abanyarwanda yabikoreshaga ba abashefu cyangwa abasushefu bari bamwungirije bamwe bitaga asisita noneho kuko abenshi bari abatutsi izo nkoni bakubitaga abaturage batashoboye gukora iyo mirimo nizo zaje kwitirirwa ko abatutsi bakandamije abahutu kandi nyamara si sibyo kuko abaturage bose barabakeneye baba abatutsi n'amahuto bakoraga iyo mirimo kandi n'izo nkoni utabishoboye akazi kubitwa utashoboye kurangiza akazi kandi uwabaga yashyizeho igihano n'inde ni umukoroni n'uwashyizeho akazi uko kagomba gukorwa n'inde ni umukoroni ariko abagakora ni abanyarwanda n'abatanga ibihano byagenwe n'umukoroni nabo ni abanyarwanda nk'umve kimwe n'ababwiye gutanya abanyarwanda byagiye mu bikorwa ku buryo buremereye ibyo rero ndaza kubageraho abashinze ishyaka ryitwa parimehutu nibyo bakoresheje nabi ni kuvuga ngo abatutsi bose bakandamije abahutu babakoresha imirimo y'uburetwa barabakinagaza n'ibindi n'ibindi ntibabone ko ikibazo ari umukoroni noneho rero hari imyaka bamwe mu banyarwanda abo bari barize babonye ko hakwiye impinduka noneho bishyira hamwe abantu bishyira hamwe bandika inyandiko mise au point mise opuwe ni nko kuvuga ngo isesengura ry'ibiriho apudeti isesengura ry'ibiriho nk'iyo nyandiko yiswe Mizo opuwe yasohotse mu kwezi kwa kabiri igihumbi magana cyenda mirongo itanu na karindwi ku kwezi kwa kabiri igihumbi magana cyenda mirongo itanu na karindwi itariki makumyabiri n'ebyiri basabaga iki abantu bayanditse iyo nyandiko abenshi muri bo bari abatutsi bize muri rya shuri ry’indatwa muri gurupe sikorere basabaga ko hakwiye impinduka mu gihugu niyo mpamvu bayise mise opuwe ibikwiye kwitabwaho hakwiye impinduka mu gihugu bakavuga mu burezi ko mu burezi icya mbere hakwiye amashuri akwiye kwigisha abana bose b'abanyarwanda kandi hakwiye gushyirwaho kaminuza kuko mwumva icyo gihe kuva muri makumyabiri n'icyenda kugeza mirongo itanu na karindwi nta kaminuza yariho mu rwanda kandi nyamara muri kongo hari kaminuza ibugande hari kaminuza tanzania hari kaminuza ibihugu bidukikije byari bifite kaminuza uretse u rwanda batihakwiye kaminuza abantu nabo bakiga ntibakomeze kuzaba asistan ntibakomeze kuzaba afashemo abakoroni bakiga bakamenya ubwenge iyo nyandiko rero yarakaje ababirigi ababirigi ndetse n'abapadiri b'abamisiyoneri bumva ko abo batutsi bari barigishijwe n'abazungu babahindutse abakoroni nabo biga andi mayeri bavuga bati ntabwo twebwe tugiye guhangana n'aba banditsi iyi nyandiko yitwa Mizo point biganjemo abatutsi ahubwo tugiye gushaka ikindi gice cy'abanyarwanda cy'abahutu noneho tubereke ko abatutsi barimo batera ikibazo aba bahutu tubashyigikire hanyuma baze bahanganire n'aba bene wabo nk'uko guhangana twebwe tuzakomeza tube mu rwanda